Reka turye shu ku bushakashatsi, maze hafi umwaka wose ncukumbura. Reka wowe wirire show, kuko ngewe ntabwo ari show, byaramvunnye cyane. Ugiye kubureba hafi umunota umwe, kandi ikiganiro cyose wakarebye ari iminota myinshi cyane. Ngenda kuraritse imbere, komeza urebe kino kiganiro, wiyumvire RPF yawe. Nta muntu wo hanze nshimisha kureba kino kiganiro. Mbivuge ndedemanga kugira ngo ubyumve neza ko byamvunye. Iki kiganiro ni icy'Abanyarwanda gusa. Reka twikomereze ikiganiro cyacu. Rero tugiye kugaruka kuri RDF, igisirikare cya mbere gikomeye muri East Africa, twagira noneho muri Afurika yose kikaba ari icya gatandatu. Rero reka dukomeze tubarebe, turebe igisirikare cyacu uko kimeze. Urebye hanze y'igihugu cyacu, cyangwa reka tuvuge mu Bushinwa, nicyo kigero cyacu ubona ko natwe kirenze, kiturenze cyane. Si bo bonyine baturusha, ahubwo twavuga Amerika, Uburusiya, Turkey ndetse n'ibindi bihugu bikubiye hanze y'igihugu cyacu cyangwa hanze ya Afurika. N'uho imbere ya Afurika ho ibihugu biturusha ni ibihugu bitanu byonyine. Ibyo bihugu ndabararitse, tuzabireba mu kiganiro cyacu gikurikiye. Mwebwe mukore subscribe, mukande n'akazogera. Ciao ciao.